Nkubwiye rero, niba kwigira ikimuga bikunaniye, ngerekane igira impumyi, wowe ugira ikimuga. Ndamugara gute se? Ndamugara amano, ndamugara amazuru, ndamugara amatwi. Akuwa kintu wasize uramugara akaguru. Okay, nawe ujya umenya ubwenge, uhume nk'impumyi. Ndabimunye, ntugire ikibazo. Neza kariya, neza kariya gakoni mbe mbyitoza. Se man, inkoni zo kwa bosi koko. Agenda gutya. Nta kibazo, nta kibazo, kandi fata, nta kibazo. Akira, tugiye kwigira ikimuga kandi igira impumyi, sibyo? Yeah. Sawa. Igikuta ndagufite, humura, ntacyo. Nta kibazo. Tugende turebe boss bake yagufasha. Ewe, mumfungure, mwamukoze. Oh no. Data, dore wa muntu ndamuzanye. Ako wacerewe, wabaye ute? Uranzibiye n'amasaha mu bantu, wowe uko ari uguteka amazi n'amasahani hano. Wiriwe tu sympathie. Isi ni mibi, isi ni mibi pe. Sympathizo wagoro noneho haje abagenda bacokoza n'abantu. Bombori. Karame rwose. Dore mugenzi wanjye Risuba, ntabwo namwakiriye. Jya uzane turebe ko twakwigenza umuntu arebe ko amenyo yiwe. Nari nashonje man, nari nshonje. Byavu. Nari nshonje kabisa. Ariko Risuba, uriya muntu ndimo ndafata ibyo kurya nkabona arameramera maritiro. Nanjye byancana, umuntu utareba abona ibyo bazanye. Akosha Risuba, abantu tuvumbure neza. Umva, bishoboka ko kose nanjye sinamufashe. Urareba? Ntabwo ndeba, boss. Urareba? Boss, ntabwo ndeba pe. Sympathizo, ndi umuntu byawe, urareba? Ntabwo ndeba, boss. Umuntu ntabwo areba. Urareba? Boss, ntabwo ndeba. Ntabwo ureba. Boss, ntabwo ntabwo ndeba. Ureba. None se bro, njyewe ngiyi inama, ntabwo nzi kurwana, nose urankubita kuko urankubita ikinana wagira. Uko usanzwe uvuga. Ah boss, ako rero wagira ngo umfungishe umwana we, yari yagiye imyaka y'ubukure, boss. Nzabyara abandi sha.